Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu, kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa "Inkwavu za Mucyo". Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2019. Iyi nkuru yanditswe n'Umwizerwa Marie Claire. Yanditse iyi nkuru afite imyaka 15, yiga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza, kandi nindangiza gusoma muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Inkwavu za Mucyo. Mucyo yavukaga mu muryango utishoboye. Kubona ibikoresho by'ishuri byari bigoye. Amasomo yose yayandikaga mu ikayi imwe, akababazwa no kutagira ibikoresho bihagije. Ariko yakurikiraga amasomo ashishikaye, agahora ari uwa mbere mu ishuri ryabo. Ngaho subiza. Ni iki cyababazaga Mucyo? Twabonye ko yababazwaga no kutagira ibikoresho by'ishuri bihagije. Noneho dukomeze dusome. Umunsi umwe Mucyo yasuye nyirasenge. Hari mu biruhuko. Amweretse indangamanota ye aranezerwa. Bukeye Mucyo asubira iwabo. Nyirasenge amuha inkwavu ebyiri. Aramushimira maze ataha anezerewe. Ageze iwabo abwira se ko yifuza kuzorora. Se amwubakira ikibuti cyo kuzororeramo. Noneho reka nkubaze. Kubera iki se wa Mucyo yubatse ikibuti? Twabonye ko se wa Mucyo yubatse ikibuti cyo kororeramo inkwavu. Noneho dukomeze dusome. Mucyo azishyiramo, atangira kuzitaho. Buri gitondo yazindukaga azahirira, hanyuma akajya ku ishuri. Inkwavu zirororoka ziba nyinshi cyane. Se amwubakira ikindi kibuti kinini, akajya amufasha kuzitaho yagiye ku ishuri. Inkwavu zirororoka karahava. Nanone reka nkubaze, kubera iki iki kibuti cya kabiri cyubatswe? Twabonye ko inkwavu zari zarororotse ziba nyinshi cyane. Nanone dukomeze dusome. Nyuma y'umwaka, Mucyo agurishamo nkeya. Amafaranga ayaguramo ibikoresho by'ishuri. Yaguze amakayi, amakaramu n'igikapu. Yaguze kandi n'ibifuniko. Afunika amakayi ngo atazangirika. Mucyo yari yishimye cyane abona ibikoresho by'ishuri byose imbere ye. Ngaho subiza. Mucyo yabonye ate ibikoresho by'ishuri? Twasomye ngo nyuma y'umwaka Mucyo agurishamo nkeya. Amafaranga ayaguramo ibikoresho by'ishuri. Nanone dukomeze dusome. Inkwavu za Mucyo zakomeje kororoka. Abantu bakaza iwabo kuzigura. Bamwe bakazorora, abandi bakazirya. Umuryango utangira kubona ibyo kurya. Bakabona imyambaro n'amasabune. Bakishyura kandi ubwisungane mu kwivuza. Nuko Mucyo atumira inshuti ze. Azishishikariza gukunda umurimo. Azigisha guhera kuri bike zigatera imbere. Nanone reka nkubaze. Kubera iki abantu bazaga kugura inkwavu iwabo wa Mucyo? Twabonye ko baziguraga bakazorora, abandi bakazirya. Nanone dukomeze dusome. Inshuti ze zashimye inama azigiriye, ziyemeza kumwigiraho. Azoroza inkwavu, azereka n'uko zitabwaho. Mu mudugudu wabo abana biteje imbere. Bashyizeho ikimina kugira ngo bizigamire. Mu kiruhuko batumira ababyeyi babo. Bishimira iterambere bamaze kugeraho. Nanone reka nkubaze. Ni iki cyateje imbere Mucyo n'inshuti ze mu mudugudu wabo? Twasomye ngo bashyizeho ikimina kugira ngo bizigamire. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, si byo? Reka dusubire ku ipaji ya mbere. Inkwavu za Mucyo. Mucyo yavukaga mu muryango utishoboye. Kubona ibikoresho by'ishuri byari bigoye. Amasomo yose yayandikaga mu ikayi imwe, akababazwa no kutagira ibikoresho bihagije. Ariko yakurikiraga amasomo ashishikaye, agahora ari uwa mbere mu ishuri ryabo. Umunsi umwe, Mucyo yasuye nyirasenge. Hari mu biruhuko. Amweretse indangamanota ye aranezerwa. Bukeye, Mucyo asubira iwabo. Nyirasenge amuha inkwavu ebyiri. Aramushimira maze ataha anezerewe. Ageze iwabo, abwira se ko yifuza kuzorora. Se amwubakira ikibuti cyo kuzororeramo. Mucyo azishyiramo. Atangira kuzitaho. Buri gitondo yazindukaga azahirira, hanyuma akajya ku ishuri. Inkwavu zirororoka ziba nyinshi cyane. Se amwubakira ikindi kibuti kinini, akajya amufasha kuzitaho yagiye ku ishuri. Inkwavu zirororoka karahava. Nyuma y'umwaka, Mucyo agurishamo nkeya. Amafaranga ayaguramo ibikoresho by'ishuri. Yaguze amakayi, amakaramu n'igikapu. Yaguze kandi ibifuniko. Afunika amakayi ngo atazangirika. Mucyo yarishimye cyane abona ibikoresho by'ishuri byose imbere ye. Inkwavu za Mucyo zakomeje kororoka, abantu bakaza iwabo kuzigura, bamwe bakazorora, abandi bakazirya. Umuryango utangira kubona ibyo kurya, bakabona imyambaro n'amasabune, bakishyura kandi ubwisungane mu kwivuza. Nuko Mucyo atumira inshuti ze, azishishikariza gukunda umurimo, azigisha guhera kuri bike zigatera imbere. Inshuti ze zashimye inama azigiriye, ziyemeza kumwigiraho. Azoroza inkwavu, azereka n'uko zitabwaho. Mu mudugudu wabo abana biteje imbere, bashyizeho ikimina kugira ngo bizigamire. Mu kiruhuko batumira ababyeyi babo, bishimira iterambere bamaze kugeraho. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Mucyo yafashije abandi bana aboroza inkwavu. Bwira uwo mubana icyo we wafashisha abandi bana bakiteza imbere. Wakoze cyane gusoma agatabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.